Nje mbona acanye umuriro, uwo muriro guhora gwaka. Nje ibyo avura, niba ari iby'ukuri, niba atari iby'ukuri simbizi, ariko numva abasazi buri gihe bari kudutesha umutwe. Buriya ni ukuvuga ngo njyewe nabaza ahubwo ngo ubuyobozi bw'itangazamakuru mukadukorera umuvugizi, uwo muganga niba afite ibyemezo bimwemerera kuvura aho ngaho mw'uyu mudugudu, tukabimenya ko abibyemerewe, tukazajya tureka kumwikanga, tukamufata nk'umuntu usanzwe, umuganga wemewe n'igihugu. Umva nkubwire rero, umva nkubwire, njye n'abanyamakuru nshaka hano, urumva? Abanyamakuru nshaka hano. Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyarubande, barimo kuvuga ko bashaka kugira ngo basobanukirwe amavu n'amavuko y'uyu muvuzi witwa Furaja Marie, uzwi ku izina rya Ruvusha, ufite inkono eshatu zihora zaka mu mbuga ye umuriro, ndetse zimwe muri izi nkono zikaba ziba zirimo gutogota. Umugabo yaratubwiye ngo ni umuganga, abana bacu barasigaye baratinya kuhanyura ngo kubera umuriro gutazima aho ngaho. Iki kibazo kimaze igihe kingana iki? Umva, amaze igihe uyu mugabo pe, barambwira ngo ni umuganga, ahubwo njyewe nzaka ibyo avura bikanyobera. Numva abasazi bari kwirukanka nijoro ibiki, mbese ntiwareba ngo bari kubavura. Nibaza niba abo bantu banaramuvuza bikanyobera. Ikibazo kimaze igihe kingana iki? Kimaze kiri kurangiza nk'imyaka nk'ibiri. Iyo miriro ndayibonaga buri gihe, ntizima, haba ku manywa haba nijoro, iyo miriro ihora iri kwaka. Mwabyeretse ubuyobozi? Umva, none si abayobozi bo ntibaba bari kubibona ko uwo mugabo abayobozi, abantu baramutinyaga? None uzi ngo njye buriya, uzi ngo nakandagira iwe? Uzi ngo uwo mugabo buriya njye nakandagira iwe? Yampaye inka, ehehe! Ugera iwe, niba ari ibyo akoherereza, niba ari ubuganga bwe, niba ari ubuvuzi bwe, ndumenye ibikwirutseho. Tugiye kuhanyura nk'abayobozi, noneho niturangiza tuhabone. Uri umuyobozi Ndi w'iki? umuyobozi w'umudugudu mu banyamakuru. Witwa nde? Nibizi Emmanuel. Ayo makuru se y'umuntu ufite umuriro warabaka murayazi? Ashobora kuba barabivuze, ariko baratubeshaga. Reka tumanze tuhagere. Uwo muriro ndawubona buri gihe, uwo muriro haba ku manywa haba nijoro, uwo muriro njye mbona uri kwaka. Na n'ubu ngubu abana bamwe basigaye bahatinya kubera uwo. Batugejeje kwa Ruvusha, ariko mbere y'uko tuhagera duhura n'abagore babiri bagenda, bamwe bavuga ko bavuwe n'uyu muvuzi gakondo, aho batanze ubuhamya bagira bati: Njyewe amakuru yo nzi ni ay'umuganga witwa Ruvusha, yaramvuye ndakira, amaze imyaka 5, buri bwo buhamya muziho. Avuza ikizi? Avuza imiti, ni umuganga gakondo. Mbese uwo muriro uhora yaka uvuze iki? Uwo muriro uhora waka we, njye ibyo nawe ni uko yamvuye ngakira, nabyo umuriro uhora waka we ntabwo nkuzi. Uyu muganga Rugenda yaramvuye. Nari maze imyaka 5 nararwaye amaguru, ntaho batambunje hose, baranyirukanyije hose baraheba, ariko nyine naje guhura n'umuganga witwa Rugenda, aramvura ndakira. Ubwo nibwo buhamya muziho. Ngo hari umuriro uhora waka iwe? Hari umuriro uhora waka buri munsi, buri munsi, buri nimugoroba. Warawubonye? Narawubonye igihe nari nje kwivuza, kuko nakubitaniye n'abantu benshi bagiye bari ibi bintu babigaruye. Nararwaye ibintu by'imijaganyuro, gatambuka reka data, natambuka reka data, byarabyimbye guhera mu birenge kugera mu matako. Ariko yaramvuye ndakira. Tugeze kwa Ruvusha twasanze koko izi nkono eshatu zirimo kwaka, imwe muri zirimo itogota. Asohoka mu nzu afunga umuryango, abaturage bavuza induru bibaza impamvu bafunze uyu muryango. Icyatumye umwe mu baturage agenda asunika umuryango ugwa mu nzu, natwe twinjira ubwo kugira ngo tumenye intandaro y'uyu muriro ndetse n'imikorere ya Furaja Marie uzwi ku izina rya Ruvusha. Tukigera mu nzu kugira ngo tubashe kugira byinshi tumubaza nk'itangazamakuru, mu gasuzuguro kenshi kuje ubugome, aho kugira ngo agire icyo adusobanurira yahise atwoherereza urufaya rw'inzuki, si ukuturya zigiza nkana, ndetse n'abaturage bari bashungereye baje kutwereka iwe bakwirwa imishwaro ubwo. Mwene ibi cyabaye iki hano niko? Amahoro umusaza. Nahabaye iki hano? Ntacyo, nitwa Ndahiro Valence Papi, ndi umunyamakuru, nkorera televiziyo yitwa BTN. Umva nkubwire rero, umva nkubwire, njye n'abanyamakuru nshaka hano, urumva? Abanyamakuru nshaka hano. Komeza, komeza, komeza. Nyuma yo kuduteza izi nzuki tugakwirwa imishwaro, bamwe mu baturage bavuze ko iki nacyo ari ikibazo cy'umutekano muke, basaba ko ubuyobozi bwakagombye kwinjira muri iki kibazo. Aba baturage bakaba basobanurirwa nimba koko uyu yaba ari umuvuzi uzwi. Bwadukora ubuvugizi ugare hariya na ziriya nzuka guteje zizemwo, bigaragare ko byabonetse ko uyu muganga atoroshe. Twe twaramutinye, twaramurambiwe. Ushaka kugira ngo noneho yenda ubwo mutekano uje ahantu hagaragara, izo nzuki zageze muri amayira nzugu. Gusa twarinze tuva muri aka gace uyu muvuzi tutaramuca iryera, yemwe twanatinye gusubira iwe kugira ngo atadukorera ibirenze ibyo yari yadukoreye. Gusa amakuru tuzamenya ku mikorere ye ndetse nimba ubuyobozi bwaramenye nimba ari umuvuzi wemewe, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valence Papi. Nje mbona canye umuriro, w'umurogo uhora gwaka. Njibyo avura niba ari iby'ukuri, niba atari iby'ukuri simbizi, ariko numva abasazi buri gihe bari kudutesha umutwe. Buriya ni ukuvuga ngo njyewe nabaza ahubwo ngo ubuyobozi bw'itangazamakuru mukadukorera umuvugizi, uwo muganga niba afite ibyemezo bimwemerera kuvura aho ngaho mw'uyu mudugudu, tukabimenya ko abibyemerewe, tukazajya tureka kumwikanga, tukamufata nk'umuntu usanzwe, umuganga wemewe n'igihugu. Umva nkubwire rero, umva nkubwire, njye n'abanyamakuru nshaka hano, urumva? Abanyamakuru nshaka hano. Aba ni bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wa Nyarubande, barimo kuvuga ko bashaka kugira ngo basobanukirwe amavu n'amavuko y'uyu muvuzi witwa Furaje Amari, uzwi ku izina rya Ruvusha, ufite inkono eshatu zihora zaka mu mbuga ye umuriro, ndetse zimwe muri izi nkono zikaba ziba zirimo gutogota. Umugabo yaratubwiye ngo ni umuganga, abana bacu barasigaye baratinya kuhanyura ngo kubera umuriro gutazima aho ngaho. Iki kibazo kimaze igihe kingana iki? Umva, amaze igihe uyu mugabo pe, barambwira ngo ni umuganga, ahubwo njyewe nzaka ibyo avura bikanyobera. Numva abasazi bari kwirukanka nijoro ibiki, mbese ntiwareba ngo bari kubavura. Nibaza niba abo bantu banaramuvuza bikanyobera. Ikibazo kimaze igihe kingana iki? Kimaze kiri kurangiza nk'imyaka nk'ibiri. Iyo miriro ndayibonaga buri gihe, ntizi haba ku manywa haba nijoro, iyo miriro ihora iri kwaka. Mwabyeretse ubuyobozi? Umva, none si abayobozi bondi baba bari kubibona ko uwo mugabo abayobozi abantu baramutinyaga. None uzi ngo njye buriya uzi ngo nakandagira iwe? Uzi ngo uwo mugabo buranje nakandagira iwe? Yampaye inka ehehe, ugera iwe niba ari ibyo akoherereza, niba ari ubuganga bwe, niba ari ubuvuzi bwe, ndumenye ibikwirutseho. Tugiye kuhanyura nk'abayobozi, none turangiza tuhabone. Umuyobozi Ndi umuyobozi w'umudugudu mu banyamakuru. Witwa nde? Nibizi Emmanuel. Ayo makuru se y'umuntu ufite umuriro waka murayazi? Ashobora kuba barabivuze, ariko baratubeshaga. Reka tumanze tuhagere. Uwo muriro ndawubona buri gihe, uwo muriro haba ku manywa haba nijoro, uwo muriro njye mbona uri kwaka. Na n'ubu ngubu abana bamwe basigaye bahatinya kubera uwo. Batugejeje kwa Ruvusha, ariko mbere y'uko tuhagera duhura n'abagore babiri bagenda, bamwe bavuga ko bavuwe n'uyu muvuzi gakondo, aho batanze ubuhamya bagira bati: Amakuru yo nzi ni ay'umuganga witwa Ruvusha, yaramvuye ndakira maze imyaka 5, buri bwo buhamya muziho. Avuza iki? Avuza imiti, ni umuganga gakondo. Mbese uwo muriro uhora yaka uvuza iki? Uwo muriro uhora waka we, njye nawe nuko yambaye ngakira, nabyo umuriro uhora waka we ntago nkuzi. Uyu muganga Rugenda yaramvuye, nari maze imyaka 5 nararwaye amaguru, ntaho batambunje hose baranyirukanyije hose baraheba, ariko nyine naje guhura n'umuganga witwa Rugenda aramvura ndakira. Ubwo nibwo buhamya muziho. Ngo hari umuriro uhora waka iwe? Hari umuriro uhora waka buri munsi, buri munsi, buri nimugoroba. Warawubonye? Narawubonye igihe nje kwivuza, kuko nakubitaniye n'abantu benshi bagiye bari ibi bintu babigaruye. Nararwaye ibintu by'imijaganyuro, gatambuka reka data, natambuka reka data, byarabyimbye guhera mu birenge kugera mu matako. Ariko yaramvuye ndakira. Tugeze kwa Ruvusha twasanze koko izi nkono eshatu zirimo kwaka, imwe muri zirimo itogota. Asohoka mu nzu afunga umuryango. Abaturage bavuza induru bibaza impamvu bafunze uyu muryango. Icyatumye umwe mu baturage agenda asunika umuryango ugwa mu nzu, natwe twinjira ubwo kugira ngo tumenye intandaro y'uyu muriro ndetse n'imikorere ya Furaha Jean Marie uzwi ku izina rya Ruvusha. Tukigera mu nzu kugira ngo tubashe kugira byinshi tumubaza nk'itangazamakuru, mu gasuzuguro kenshi kuje ubugome, aho kugira ngo agire icyo adusobanurira, yahise atwoherereza urufaya rw'inzuki. Si ukuturya zigiza nkana, ndetse n'abaturage bari bashungereye baje kutwereka iwe bakwirwa imishwaro ubwo. Mwene ibi cyabaye iki hano, niko? Amahoro, umusaza. Nahabaye iki hano? Ntacyo, nitwa Ndahiro Valence Papi, ndi umunyamakuru, nkorera televiziyo yitwa BTN. Umva nkubwire rero, umva nkubwire. Njye n'abanyamakuru nshaka hano, urumva? Abanyamakuru nshaka hano. Komeza, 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 komeza. Nyuma yo kuduteza izi nzuki tugakwirwa imishwaro, bamwe mu baturage bavuze ko iki nacyo ari ikibazo cy'umutekano muke, basaba ko ubuyobozi bwakagombye kwinjira muri iki kibazo. Aba baturage bakaba basobanurirwa nimba koko uyu yaba ari umuvuzi uzwi. Bwadukora ubuvugizi ugare hariya na ziriya nzuka guteje zizemwo, bigaragare ko byabonetse ko uyu muganga atoroshe, twe twaramutinye, twaramurambiwe. Ushaka kugira ngo noneho yenda ubwo mutekano uje ahantu hagaragara, izo nzuki zageze muri amwe iriya nzu. Gusa twarinze tuva muri aka gace uyu muvuzi tutaramuca iryera, yemwe twanatinye gusubira iwe kugira ngo atadukorera ibirenze ibyo yari yadukoreye. Gusa amakuru tuzamenya ku mikorere ye ndetse nimba ubuyobozi bwaramenye nimba ari umuvuzi wemewe, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valence Papi.